kimwe cyane kinnye imikino hanyuma muri Ligue Professionnelle yakinnye mu match 11 yatsinda kimwe atanga na assist imwe mu mikino 120 rero iheruka amaze gukina atsinze ibitego 21 atanga assist 5 yakinnye iminota 4976 uyu mukino ashobora gukina nka rutahizamu center forward niwo mwanya wa mbere akaba aho ngaho ahakina mu mikino 30 yatsinze ibitego 7 atanga assist imwe ashobora gukina nk'umuwinga uca iburyo aho yakinnye imikino 18 ahatsindira ibitego 4 ahatanga assist imwe ashobora no guhengekwa kuri winga ariko y'ibumoso aho yakinnye imikino 6 atsindamo ibitego 2 nta assist yatanze muri rusange uyu mukinnyi APR igiye kuzana nge mfite icyo namuvugaho gatoya muri shampiyona y'u Rwanda hari imvugo iba hano ivuga buri gihe ngo nundi ajya kuza ngo nuko mwavuze ngo nundi ajya kuza nuko mwavuze bene ibyo abandi ngo nta kirimo abandi ngo kirimo n'ibindi ngiye kuzajya nitonda mbere yo kuvuga ku bataka nize byinshi nge ndavuga aho utuntu tubiri ikintu cya mbere shampiyona y'u Rwanda na shampiyona ya Maroc mu bitandukanye yego shampiyona ya Maroc ni shampiyona ikomeye kurusha yewe ni Algeria yewe ni Algeria ni shampiyona ikomeye kurusha yacu cyane rwose birashoboka kadashobora kuba afite imibare itangaje muri ziriya shampiyona ariko shampiyona ya Kigali ikamukundira erega nk'iyo Berhane tuvugane ikipe itwaye Confederations Cup muri iyo myaka ine ikina n'indi finale yatsinzwe na Zamalek mu mwaka ushize niba tutabyibeshyeho nimwibuka umuntu witwa Fonganyagurwa kumva ko yari yarananiwe kumukinnyi muri Afurika mwiza kugera bwo yagiye mu byiciro bya kabiri mu za Czech Republic nabwo twakweshoningaga icyo yakora urebye ku mibare ndakwibutsa umukinnyi witwa Yusudiani mu defenseur wa Rayon Sport yaje avuye mu cyiciro cya kabiri muri shampiyona ya Maroc tuvuga tuti Reyo igeze ahantu igura abantu bavuye mu cyiciro cya kabiri dukweshoninga ariko si uyu munsi wa none harya abadefenseur b'abanyarwanda abamurusha nibanga usibye nka Clemani yigena wapfa kuvuga ngo newe wadanje ese bavuga ko amurusha ashaka Marco na defenseur bari ku rwego rumwe semubeshya ingiye partnership ya Umar Nyingi na Clema ntago nyanye dutaho Clema nige koko bro ntagaruka ari umunyarwanda ariko ubwo na ariko ari muri classe y'abadefenseur beza nicyo nashaka kuvuga tubanze tubirebe rero mu ndorerwamo ya aje gukina nabande ese mwibagiwe amakipe bazakina za Etincelle yego erega n'umukinnyi w'Urwanda ukomeye yajya mu cyiciro cya kabiri muri Maroc ariko afite profile nziza umukinnyi w'Urwanda muri Burkina Faso akinye kane ebyiri birakomeye kuva yandi wabo profile nziza ariko banza mva ko umuntu akina muri Berkane twara Confederation bro kuba banza baza ngo niki cyamugejeje akamara y'imyaka 4 avayo ajya muri JS Kabiri icyo nicyo cyambere ugomba kubanza gutekereza kuki yakandagiye mu ikipe itwara Confederation kuva yasohoke wabakiri mu Bodio la kuki era kuri Berkane kuki ikipe nka Berkane itwara Confederation itozwa na Ibenga z'abakinnyi b'Abanyafurika afite profile kuki uwo mukinnyi yisanze yaguzwe na aho hantu ashaka kudasucceedinga kuri yo honivo ariko yazamo no mupira w'inyarugenge woroshye kuroroshye umupira Kigali tworoshye ibintu bwacu tworoshye ibintu gutya umukinnyi wundi tuzi muri imyaka ya vuba wagize iyo parcours ufite iyo profile wagize iyo parcours ugize hano mu Rwanda ninde like akakina ku rwego rwa Berhane ku rwego rwa JS Kabiri naho yatijwe mu cyiciro cya mbere muri Maroc urabyumva like championnat Maroc championnat ya Algeria mu cyiciro cya mbere akina Confederations Cup akina amafinali bikarangira aje hano mu Rwanda uwo dufite muri imyaka nk'itanu ishize ninde ese mutekereza ko APR nubwo ari APR nubwo muvuga ngo igera amafaranga mutekereza ko APR yajya kugura umuntu tuvuge nka Azizki uri in form uri gutsinda umeze neza muri Yanga ntabwo yaza nuko ngo umukinnyi wemera kuza mu nyumve nubu uvuga ngo aha wenda simona playing time ariko ni ikipe yamfasha wenda kongera koreransa kariyeri yanjye abaye akina nyine muri Berkane ntiyaza muri APR abaye abanza ntabwo ari ikipe ikomeye muri Afrika ntabwo ikomeye muri Afrika tureke kubeshyanya ariko abavuga ngo okay si igitangaza nk'izi za Berkane nta nubwo APR ku rwego rw'izo kipe wenda tuvuga zindi zo muri Maroc nka za Raja zatangiye twavuga ariko nshobora kujyayo ngashayininga nkagaragara ngasohoka
nakwibutsa ko ba Onana Rayon Sport yabazanaga comes from nowhere. Yego. Nta n'umuntu uzi ko ari n'umukinnyi ugaragara, nta na profile igaragara, akaza agaca ibintu Nyarugenge, twese tukarambarara hasi tukavuga tuti dore umukinnyi w'igitangaza. Njye ndashaka kuvuga ikirere muri iryo jambo. Sinshaka kuvuga ko uno mukinnyi agiye kuza ngo ace inshundura bimwe Gatare yajyaga avuga. Bigenze neza. Oya ndagira ngo abantu tutababwira ijana ku ijana. Baranyandikira bavuga ati Bokota Bamaza nawe ntabwo si imigambi yabitubwiye ko bamumurangiye bavuga ati ngo avuye Igoma nta na profile ari umuntu uri aho ngaho ntiyaje akayimariramo akina bibaye. Reka icyo dusabwa ni kimwe, kutizeza abantu bitangaza. Yego, dushobora kuvuga ngo uyu mukinnyi ahavuye afite profile nziza, iratanga icyizere nibimuhira champion kamuryohera ikamukundira azabitsinda, kugira ngo natanabitsinda abantu bazatungurwe kuko nawe twagiye tubona ama deception menshi kuri ba rutayizamu twabonye bayifunga ifaso ejo bundi, twabonye abakinnyi benshi nawe afite profile. Iyi profile afite uyu mukinnyi ni umukinnyi wemerewe kuza muri shampiyona y'u Rwanda akanyura ku mitwe ya ba myugariro akabatsinda ibitego byinshi, arabyemerewe. Akantu ka kabiri rero tujya ku yindi ngingo APR igomba kuba yakwitaho kijyanye noneho n'uburyo bwo gushyira abakinnyi muri uwo mwanya wo gutsinda ibitego byinshi. Icyo ni kijyana n'imikinire. Nango kwizigira twe tubona ibitego bibura cyangwa biba bike, tugatekereza ko ahari abakinnyi ari abaswa, ariko uburyo bakinishwamo bukaba ari uburyo butabafasirita cyangwa butabafasha gutsinda. Iyo ni ingingo ikomeye cyane kuko ndakubwira ko azatozwa nande, azamukinisha ate umukinnyi ashobora kuba afite reka tuvuge niba azatozwa na Darkonovic azanicara. hari umukinnyi Arsene azajya ryataka, hari umukinnyi na Darkonovic Arsene azajya yute abubanza. hari umukinnyi ndi gushaka urugero rw'umuntu wa succeedinze ari anda y'umutoza ariko yajya anda y'undi utatoza neza ibintu birenze nyine byiza wenda akabura. Ntago ndi kubona ingero zose mu Rwanda cyangwa se ni Burayi. Areka nkwereka nk'urugero, uyu mwana wakinaga muri Piara witwaga kana kakinaga hagati kamagaye Mavubi ejo bundi. Ariko se wavuze Bizimana Yannick oya yakinaga se muri Rayon Sport, oya ntiyaryanaga ntibatwara igikombe cya shampiyona. Katuvuga utarahinduye equipe. Uyu mukinnyi amwana witwa wakinaga hagati mu kibuga muri APR ku bwa dire kana kamagaye Mavubi ejo bundi Nibize Ramazan. Oya aravuga ka Kedise Sanzifura Ked. Oya kana kitwa Aniseti ku bwa diri mu minota za 70 niyo wicaga za Rayon Sport. Adira aragenda, akibara kugenda cenga umuhise n'umugenzi yabuze equipe, yamaze igihe kirekire yabuze na equipe yamusinyije. Hari umukinnyi ushobora kuba mwiza ku mutoza runaka kubera ko yumva imikinire ye amumwumva mukinisha neza, haza undi mutoza fika Aniseti yari umukinnyi mwiza ariko gereka amabwire mwabagabo icyo rero niyo ki batojwe iyi ngingo bari ducaho umurongo mwabagabo. Aba bantu bitwa ba Odibo n'aba Nobodo profile nazo bafite bari bazifite muri Nigeria, ntago bakinaga bahamagaye muri equipe nationale bari bazifite. Wabaye capitaine erega Mboma yari yakoze ibitego 15 sezo yashize ariko ubu yabuze na kimwe nari ninjiramo nasimbura. Mamadou Sy yaje arakinnye za Chan Rumwango rero Mamadou Sy njya Foundation yambwiye yuko umuntu witwa Ibenge yamushakaga, aramubwira ati uzamusimbura cya gitipe cyambara nimero 10 atariko mu myaka 2 cya gitipe kirakuze cyo muri iri Al Hilal atariko mu myaka 2 uracyari muto nzabona kugiza umwata kubanzamo. Mamadou Sy yanga kujya kurya bench niko kuzina hi Kigali. Buriya Mamadou Sy APR yinginze papa we ntiyumva gukunda umwana wagiye kujya Kigali kabata kusuye umwana koko kwaza umupira mwinshi. Mamadou Sy yahamagaye muri senior, ntago mwabibonye ejo bundi cyagiye bahamagara na Pavel Nzira nko kuri journée ya gatatu yahamagaye muri equipe nationale ya Mauritania, ariko araza kabura igitego agatsina penalty ebyiri ku equipe nka Vision neza kabura hano kuri za Etincelle zidafandwa na umuntu akora ikimana. Nicyo rero nshaka kukubwira ikibazo APR ni narera isoko iganire cyane na Darkonovic ku kintu cyo gufungura umukino. Niba bimunaniye bamureka agende. Njye nagiye mbona za APR za mbere unyemere kwizigira ntize iminota nk'itatu niba ukifite
subiza abantu mu bintu bya kera kuko ngewe nganira aperi nkunda kuyihera kera. nostalgie biri kandi Jean Marie ntabwo yabiratoza aperi, yafataga aperi akayibwira ngo igitekerezo cyacu murakizi dukinaje direkite. Iyo kane kabiri atumaga Serengo n'Agatete bataka, Karekezi ari mu bitugu byabo gato asa n'uwengetse ku ruhande ariko ari gukina na none 10. Ibyo byatumaga ba Makoyi babaga bafite uruhande hagati harimo abandi Fred Kizito. Iyo aperi yo yagendaga wabaga ubizi ko amakipe arya ibitego byinshi. Hano hari amakipe yitwaga hari ikipe yitwa yo muri Congo yitwa niba ari US Kenya sinibuka izina neza ryayo, yaraje irya ibitego 7. Hari amakipe yazagana muri Champions League aperi kakubita 6. Nibuke tukiri abana mwese mwumva radio cyane rwose. Icyo gihe aperi yatsindaga ibitego byinshi cyane. Kubera iki? Igitekerezo kuri Jean Marie cyari kimwe, game approach ya Jean Marie yavugaga ikintu kimwe, inyigisho ye ni imwe, mufate baro muzishyira imbere tujye imbere. Ntabwo yagiraga ibintu byo gusubiza bari inyuma. Nyuma ye haje ba Andi Mfutira, nubwo hagiye hacamo abandi. Mfutira yazanye igitekerezo cyo kugira equipe ifite ikintu cyitwa ama contre attaque n'ama attaque rapide. Yari equipe yafataga baro, niyo mpamvu yagize abantu bakinnyi yakuye muri Congo bakabanga. Mwumvaga bagatare bageze avuga ngo basigaga umuyaga. Yaravugaga ngo ngomba ko mfite abakinnyi bafite pace biruka, ninkora transition nka kwa Kabaro ndayiransa Mafisango yarayiteruraga kayijugunya mu migongo y'aba defenseur. Kabanga yagendaga nk'isasu, yabaga ari muri fire buri kanya ba Abasirasu ba Bwara ya Joseph zabaga ari baro z'imbere y'izamu buri kanya aperi iri imbere y'izamu. Ntibirarangira aperi nyuma igira bacuke po Musoweya, ikagera ba Victor Nyirenda, ikagera ba Elvis Kafoteka, ikagera ba Sadu Abubakari wa undi w'imitego umwe mu defenseur beza bacu muri champion y'u Rwanda. Approach yari imwe. Iyo kipe yari president yari Afande Alex Kagame. Afande Alex rero yatwaye championa, baramutumira baravuga ngo ngwino twishimire igikombe rero yatwaye, kandi ari president wa APR nibwo yarakijyaho asimbuye Simba Manase. Bajya hano kuri no hoteli ya La Paris Inyandungu. Rero niwe yiyakiriraga. Muvunyi icyo gihe yarayoboye, yarari muri rero n'abandi bantu bagaba baza City Plaza hano. Yarababwiye ngo ntimutwaye igikombe, ntimwatsinze APR 4 muri yo sezo kubwaraho, ntimuzongera gutsinda APR nkiri president. Mu myaka igera kuri 6 yewe ya APR rero ntigeze mutsinda. Yaguraga abakinnyi, yatumaga uyu De Gaulle wabaye president wa Ferwafa yajyaga muri Congo akagura abakinnyi nka Banjori Bokungu. Njori Bokungu akagera mu Rwanda kuwa 4 agakina na Rero kuwa 6 akayitsinda igitego. Njori Bokungu yabaga afite inyenyeri mu mutwe, byarapfuye muri APR. Ikintu cy'APR ngiye mura ngivuga nuko sinzi n'abantu bajya babyumva. APR ntiyaguraga fringe players, yaguraga ama profile ya hatari. APR abaga yataka. APR umutoza byaramunaniraga akishyurwa. Sinzi niba amafaranga muri APR yarashize. APR igeze kugura imyenda, APR yaguze, APR n'icyambara neza nkuko yambaraga cyane. Ngiye mu APR ibintu byahindutse. APR neza bakuraga imyenda kuri Adidas. Ngereka nkubwiza ukuri, n'umunya kuri nkubwiza ukuri. Ndeka meniri bangara rimbwe n'ubundi ntacyo yantwara n'inshuti yanjye. Adolphe Kamarade SG muri Ferwafa yarambwiye ati mu bihumbi 2,000 APR yatumye imyenda ku ruganda rwa Adidas mu Budage. APR y'ibihumbi 100 by'amadolari. Iyo myenda barayishipinze irabura, kwa kundi ibikapu babiyobya bikagendera handi. Adidas uruganda ruravuga ngo ikipe muri Afrika iri serious kuri uru rwego. Ntabwo ari ikipe twafata ngo yabuze imyenda tureke kuhinda. Adidas ikora indi myenda irongera irayohereza ya yindi. APR ubwo barareze na Adidas indege baza gukurikirana basanga ibikapu babyohereje hatariho, babyana i Rwanda Murangora aho kubizana i Rwanda. Iyo myenda nayo yarabonetse bayikura Murangora barayizana. Nubango Adidas yari yabahaye yiyongereho niyo yindi yabonetse. Bakubiye kabiri. Ngiyo APR ntiyabahagoho gikene. Uzi icyo mbivugiye? Ndagira ngo bigere
mu bayobozi bayo aperi kuki mubana n'umutoza niba adashoboye aperi mukaba mubizi ko mutamwitoza kwinginga sinzi n'amafaranga sinzi ukuntu byagenze mumwishyure niyo mubona adatoza neza aperi ubundi bigomba kubigenga ntibigena ntabwo yingingaga nibyo nashaka kubwira ntabwo yingingaga nese niba fani bezi yose utamwemera n'ubuyobozi ubwo nimumwemera none se reka mabwire niba fani bezi yose utamwemera n'ubuyobozi niba mwemera cyangwa generale ntabwo natuma umuntu atuma ndara ndasinziriye ngo akenye nabi amafaranga ariko usanga yarabuze sinzi ukuntu ibintu byagenze anyway twavugaga kuri ibi rutahizamu twavugaga kuri uyu rutahizamu waje mu Rwanda ni profile nziza reka tumwifuriza amahirwe masa komeza kuzindi sinyatira Rutsiro bamanuye abakinnyi babiri beza cyane bazanye umuwinga ukomeye cyane reka ndebe hano nagashyize niba ari Barcelona yitwa basinyije abakinnyi babiri b'abanyamahanga barimo uwitwa Shaban Ndusha Musa. wow Shaban Ndusha Musa uyu ni box midfield akina hagati mu kibuga satira bamukuye muri Al Masafi yo muri Iraq wabyumvise Rutsiro Ernest hariya twa Ernest president yagabye yagiye muri Iraq yigabye muri Iraq yamanuye bita Shaban Ndusha Musa hanyuma bazanye bita